Uwo muhanda umwe Dave arimo azana indabyo, umukobwa ininja y'imihanda, dore ngo arabona umugore w'imbere ye. Sasa, mama we! Niba ukunda filime z'urukundo, aka gafilime ntugacikwe. Iyi filime ni nziza cyane, yasobanuwe na Gaheza, ni filime y'umusitari ishaka. Dore filime ngo iracyaryoha. Ubundi wowe, dore Riya, umugore wa Dave, aramuhagarara imbere, ahagarara imbere ya Maya. Yarazaniye indabyo Maya, dore umugore we ngo aramuhagarara imbere, ari ukubona umugore we akamubona indabyo ka Mu gihe abenshi mumenyereye kubona Sharukani muri filime z'imirwano, aha noneho nkuzaniye filime nziza cyane yiwe yakinnye y'urukundo. Iyi ni filime nziza cyane wareba ukayishimira. Abagore babiri, akunda umwe, undi babana mu nzu, bazi iminsi banafitanye beef. Yarazaniye indabyo wasigaye akunda muri iyi minsi, kumva umugore we wa nyawe nawe uyu ntabwo arabona umuri imbere, uri imbere ntarabona umuri inyuma. Byaramushatse, ari we wakora iki gasana? Hey! Iyi filime nimba wayikunze yishaka irebe, izina ni Kabi Arivida Nakehina. Wewe, Riya, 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 uyakibona. Riya ntabwo yari yamubonye, kumbe nyir'umutungo yaje nyine, nyir'umuringa yaje utega akaboko. Satata. Iyi filime yindi nkuzaniye nayo ni filime y'urukundo. Aka gafilime ni keza cyane, gashaka ukarebe. Hari igihe umenya ko ibyo umazemo igihe nta rukundo rwari rurimo. Kuri iyi nshuro ndashyingiranwa nawe, wowe ndashyingiranwa nawe, nyagasani. Ku bakunda filime z'urukundo, iyi filime bayita Marry Me. Ni filime nziza cyane irimo ibintu byo gutungurana, yishaka uyirebe. Papa, bagiye gushyingiranwa nawe mu bafana. Umugore yahise arakara. Ureba icyemezo cyo kuba umuntu afite depression ibyo gikoresha, nyagasani. Umuvuduko rwo baramusunika. Filime nkuzaniye hano ku mwanya wa gatatu ni filime nziza cyane yasobanuwe n'umusobanuzi Rocky. Bahurira kubira ncurangira indirimbo, none narayicuranze yanjye se nakererewe, mama ataza kumpa kuzayicurangira ubutaha. Yageze yewe ku mwana wanyandikiye indirimbo, ehe. Iyi filime ni nziza cyane, umuntu utarayireba reka nkwibwirire izina. Izina ryayo ni Takidiru. Ehe. Iyi filime yindi nkuzaniye nayo ni filime nziza cyane, wayireba ukayikunda. Kubera icyo ukoza n'amakosa nawe biragufunga, kubera ko ngukunda ntabwo nabaho ndagufite. Ni filime nziza cyane, yishaka uyirebe, izina ni Savi. We wabaho utamfite? Kubera icyo ukoze ibi? Umugore ati: "Kubera ko ngukunda." Indi filime nziza cyane nayo y'urukundo, ari nayo ya nyuma dusorejeho, bayita na Daniyani. Iyi ni filime nziza cyane yasobanuwe n'umusobanuzi Rocky. Aka ni agafilime keza cyane, ni aga high school k'agahinde karangira. Iyi nayo ni filime nziza cyane, yishake uyirebe.